Ni abajene bakiri batoya cyane, ni abasitari bamaze igihe kinini bakina théâtre, by'umwihariko urunana. Uri kumva, ejo bundi ngo bariye ibinyoni wana, ngo harahiye. Ariko ibinyoni buriya hari ukuntu Hari ukuntu bikumbuye se cyangwa ubikunda? Cyangwa hari ukuntu biryoha? By'entertaininga bumva urunana, please. Uzi ko ubivuganye amarangamutima n'amarira Ariko yaragiye kumanuka. No, stop. Wabonye abantu baje babakurikiye bose nyine ni ukubera iyo terme y'ibinyoni. Ni hatari. Umva, mutubwire gatoya abana mukine ka gakino k'ukuntu mwabigenjeje mujya kurya ibinyoni, aba ariko duheraho twumve ko n'abantu bashobora kubafora, sibyo ha? Twagiye. Ariko se mute, waretse kwihuta tukabanza tukagira, kuko kurabona utihuse. Mwese tugira iki, pete? Tugira iki? Oya rwose, ihangane, buretse kugenda. Urabona ubuse twaba turangije. Oya pete, njyewe nifitiye ubwoba. Ubwoba bw'iki se? Nta muntu uri hano ku ishuri, nitwe dusigaye twenyine. Oya, mbabarira pete, mbabarira nitahire, dore burije. Oya rwose mute, mbabarira, nta wundi muntu dore, kandi ibintu twari twabiganiye. Kuki ushaka ko nkwinginga nkawugumba koko? Oya pete, njye nifitiye ubwoba rwose. Ihangane mwana rwose, nuko tutarabimenya, ariko ubundi ntacyo bitwaye. None se birangira gute? Ibinyoni birangira mubiriye cyangwa petero atahamara amaze? Reka, ibinyoni twarabiriye. Bizakurikira ni ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Nubwo mutarabimenyera, ariko mwarabiriye tu, harabura experience. Cyane, hatari kabisa. Ibinyoni ku nshuro ya mbere biba bimeze gute, mute? Numvishe nta kiryoshye kirimo. Wumvishe nta kiryoshye kirimo. Pete, ubwa mbere uhura na Mutesi, urabyibuka? Bwa mbere duhura? Ntabwo Reka. ntabwo. Kandi kari kuza se? Gusaza, Mwanyiriza. ariko ntabwo twabura ko twibuka. Mureba akandi kantu muducishirizaho wa ukuntu Mutesi amurebe. Niko mute, ko nagutegereje nkakubura se, wari uri he? Dore naparitse igare ryanjye hano, ndagutegereza ngo tujye ku ishuri, ndakubura. Oya pete, ukuntu wari uparitse igare rwose biragaragara ko atari njye wari utegereje. Urambwira umuntu wari utegereje hano. Ni wowe da. Ubwo se urumva undi naba ntegereje atari wowe, my queen, arinde koko? Oya rwose. Reka, niwe kibasumba. Niwe kibasumba rwose. Tabara abandi, ntuzabicisha imitoma kweli. Ufite ubwoba ko azabikura no mu runana akabijyana. Akabijyana no mu buzima busanzwe. Ariko Mutesi nawe ntiyoroshye, ahita urambwira ahubwo wari utegereje. Ukuntu wari uparitse biragaragara ko atari njye wari utegereje. Hari uburyo apakingamo ukabibona ko atari we wategereje. Biragaragara menshi. Iyo mitoma ntabwo ipfusha ubusa mu buzima busanzwe. Pete, ufite umuntu uyitera? Oya, ntawe. Yumva se yabura hirya? Ntabwo yabura hirya. Abaye n'umwe baba ari bake, yabipfa ubusa. Petero. Petero, Petero, kuri kunsebe. Bita inzu y'ibitabo yaba iri gushya. Ubusanzwe ba Petero ntitumera gutya. Ayo, ubwo nyine agaragaje ba Petero. Urimo uransebya akazi. Hari caractère bari barahishe nyine nshyize hanze. Ikaze Petero, ujye uhora uza utubwire n'ibindi ba Petero bakora tutabizi. Mute. Wowe ariko ibyo bintu byo gufuha wagira ngo ni ibintu bikubaho kabisa, wagira ngo ni ubuzima bwawe. Oya, biriya ni ibintu byo mu ikinamico gusa. Ni ibintu byo mu ikinamico gusa, ubusanzwe nta gufuha? Oya, ntabwo rwose. Ni iki umusore wawe yagukorera kikaba cyatuma ufuha? Kunca inyuma. Kuguca inyuma. Iyi experience mbi yari yakubaho se? Oya, ntabwo irambaho. Ntabwo irakubaho, cyane ko utaramufata. Ko naramukacira. Umukaciye wabigenza gute? Ubwo nyine niyaroga. Indirimbo Marina yakoze iraza guteza abantu ibibazo. Niyamaroga. Niyaroga. Basore banjye, ko numva mufite ibibazo. Nta bantu se bajya baza ngo bakubwire utugambo ngo urabona ngo harya yitwa gute umukunzi wawe? Kandi ntawe mfite. Kandi bavuze ngo ni uko utaramufata, ubundi umuntu utarafata ntawe Utarafata uhari. koko ntawe uhari. Mbaye mufite. Niko basi, tubwire ko mwatandukanye. Oya, kera yari ahari, ubwo turatandukanye. Ntabwo naba nganye gutya, nawe nigeze. Kereka iwanyu baroga. Petero nawe bari mu kazi kose. Keretse iwanyu hari ukuntu ari abashimisite. Urunana byumvikana ukina ukundana na Petero. Mu buzima busanzwe aramutse agusabye urukundo wabyakira? Ndumva niteguye guhita nyisubiza. Ariko kumporoporeza wowe, ariko ari kumvugira ndahita ntera iva aha ngaha, ntabwo ari budusubize. Byose basubiza. Nta gitekerezo afite. Nta gitekerezo. Twizere ko ntabyo ari gutekereza. Wifuza ko atabitekereza. Yego. Ufite umukunzi ariko? Sorry? Ufite umukunzi? Oya, nawe. Nzi ko udashaka ko Petero yifatira iya mbere. Cyaba ari ikibazo. Cyaba ari ikihe kibazo? Ikibazo cyaba ari ikihe, Mute? Sinzi ko nakongera kwinjira nawe muri studio dukundana mu buzima busanzwe. Byakugora. Byangora. Byaba ari biri romantique. Wumvishe Petero? Petero ntabaho. Ariko Petero, banza ushaka kukigira igitekerezo. Ushaka ko igitekerezo kimuzamo. Ntabwo ushaka kukigira.